Hello, nitwa Frank Mugisha. Ntuye mu gihugu cy'Ubufaransa mu mujyi wa Paris. Ese wa utuye muri Afrika mu bihugu bitandukanye, muri Amerika, muri Asia ndetse naha ku mugabane w'i Burayi. Ndizera ko nawe umeze neza. Frank rero nkuzaniye ubukire. Ni nyuma ya jingle turaza kugaruka kuri details mu masegonda make. Ukire Academy TV uko nabibabwiye n'umuyoboro uzajya ubagezaho process zitandukanye z'uburyo wagera ku bukire. Ubukire bumeze buti, ubukire uzabugeraho gute cyangwa se buzakugeraho gute. Abantu benshi batinya no gukira, wabwira ubukire ukagira ngo yenda ni ikintu kibi, tindashaka gukira mu mutima gusa. No, ntabwo byashoboka. Ugomba kubona n'amafaranga cash, kuko cash irakenerwa mu bintu bitandukanye. Hari inzira nyinshi bizacamo, hari za formation, hari imyumvire mindset igomba guhinduka, kuko hari imyumvire dufite abantu dusanzwe dufite muri twebwe itadufasha kwavansa. Frank Mugisha ni un entrepreneur ariko hari aho byahereye. Aho byahereye nabanje kwiga nkamwe mwese cyangwa se uko abandi bose babigenza, primaire, secondaire, université, kugeza kuri niveau ya master. Récemment nari inscrit muri nashaka gukora PhD ariko mba mbihagaritse kubera umwanya akazi kenshi k'entrepreneuriat kataba kakoroheye. Ariko nsubiye inyuma gatoya, nakoze akazi kenshi gatandukanye, nabaye cadre igihe cy'imyaka irenga 15 muri domaine zitandukanye, bigeze aho mfata decision ko ati ngiye gukora kwikorera. Kwikorera byatangiye bite? Hashize imyaka 10 ndi entrepreneur ariko mbifatanya n'akazi. Bigera aho ngaho ndavuga ati no, ntabwo akazi karamfatirana cyane. Ce qu'il faut faire ni uko ngahagarika nkakomeza ibyanjye, business zanjye, kuko uko zigenda zaguka niko mbura n'umwanya wo gukora akazi. Donc voilà, Frank entrepreneur en série, investisseur, niwe muganira, niwe muzajya muganira buri gihe. Hari byinshi nagiye mpura nabyo, hari imbogamizi nyinshi cyane nagiye mpura nazo muri ibyo byose nakubwiye. Ariko ibyo byose byagiye bimpa n'izindi mbaraga zo kugira ngo mbashe gukomeza kugera n'uyu munsi. Tuganire kuri independence financière cyangwa se financial freedom. Abantu benshi muri iki gihe bategereje ko umushahara uza kugira ngo babashe kwishyura bills, amafatira atandukanye. Ibyo byose amafaranga akaza afite uburyo yamaze kugema n'uburyo agomba kurangira. Deja abenshi akenshi usanga matariki ya 5/10 nta gafaranga kakiri kuri konti, kuvuga ngo agatangira gufata umwenda indirectement kuri banki, ku buryo banki izayamukata ayo mafaranga ndetse ikamukuraho n'andi yo hejuru kubera kuba yakoresheje amafaranga adafite. Icyo ni ikibazo gikomeye cyane, ariko ni cya kindi ngarukaho kivuga giti ni gute umuntu ashobora kubaho kube abeshejweho n'umushahara umwe gusa cyangwa se n'umukoresha umwe gusa. Ifoke hahinduka imyumvire mindset. Ni gute wabasha kugira securite financière cyangwa se independence financière? Ni cya gihe wumva ko ntabwo ugitegereje ku muntu umwe gusa ari uri guhembe kugira ngo ukemure ibibazo byawe, ahubwo ufite resources zitandukanye hirya no hino zibasha kukwinjiriza amafaranga mu gihe icyo ari cyo cyose, atari ukuba mu isare utegererejeho gusa. Kandi ibyo ngibyo birashoboka.
niyo mpamvu nifuza ko tuzaganira mu buryo burambuye iyi introduction tuzaganira mu buryo burambuye ni gute wowe ushobora kugira independence financière cyangwa se ukaba indépendant financièrement. Ubukire Academy TV dufite ibice bitatu tugiye guheraho muri iki gihe. Icya mbere ni mindset, kuko hari imitekerereze umuntu avukana cyangwa se akurana akumva ko ari yo ngiyo, ariko mu gihe tugezemo ibihe birahinduka kandi tuba dukeneye kujyana n'ibihe. Tugomba kugira imitekerereze mishyashya ijyanye n'ibihe twifuza kubamo. Ibihe bimeze bite kugera ku bukire? Ntabwo uzagera ku bukire kwiryamiye gusa, kutihugura surtout. Kwihugura bizaca no muri ibi ngibi dukora Web TV, ruvuga ngo tuzahacisha ibiganiro bitandukanye, ibintu byubaka bigufasha wowe kuzamuka kuva ku rwego rumwe bikakugeza ku rundi. Nyuma yo kugira iyo development personnel ari byo bijyanye na mindset, icyo gihe tuzajya kuri étape ya opportunité. Mwibuke dutangira nabwiye ati hari ibintu bibiri, information na opportunité. Ibyo bintu bibiri nibyo bibura mu bantu benshi benshi ngira ngo nawe urimo. Ibyo bintu bibiri tuzabidevelopa ku Bukire Academy TV, information na opportunité. Nkuvuga ngo indépendance financière izaturuka kuri za opportunité zitandukanye ariko wamaze kuba acteur wazo. Nagira nkukangure nkumvishe ko Ubukire Academy TV ni umuyoboro ukuzaniye imyumvire mishyashya izakugeza kuri za opportunité nyinshi. Aho gupfusha ubusa uwo mwanya, ukoreshe ukurikira Academy TV. Kiri aho ngaho ntiwibagirwe gusubscribinga niba utarabikora, kuko ni très très important, ni ibintu byiza cyane bizakugirira akamaro ndetse bigirira akamaro sosiyete yose, kuko nicyo Ubukire Academy TV igamije. Turifuza ko abantu bava kuri nivo imwe bakagera ku yindi nivo, nivo ishobora kuba ayo ya satisfaction ariko noneho bakazanayirenga. Ndakwifuriza kugira inzozi. Web TV yacu yitwa Ubukire Academy TV. Tugeze ku musozo w'iki kiganiro w'iyi video ya mbere. Turagushimira cyane wowe wakurikiye iyi video, ariko tunagushishikariza gusubscribinga niba utarabikora, ndetse unasharinga kugira ngo n'abandi benshi babashe kubona ibi ngibi wowe wabashije kubona uyu munsi n'abandi bazayibone, kugira ngo bizabagire akamaro ndetse n'ibindi tuzabagezaho mu gihe kizaza. Ikindi yenda nagusaba cyangwa se nabasaba ni ukugira ngo mushyire comments hasi, mutubwire ibitekerezo byanyu, mutubwire uburyo mwabyumvishije, ndetse mu rwego rwo gushishikariza n'abandi mutubwire icyo twakora kugira ngo tubateze imbere. Ubukire Academy TV twongeye kubashimira, tuzongera muri video y'ubutaha. Ciao.